Mu kiganiro cy'uyu munsi ngiye kukugezaho ibyo wakora kugira ngo ugire umusaruro, kugira ngo utange umusaruro cyangwa se kugira ngo ugere ku ntego wiyemeje y'umunsi wose. Nguhaye ikaze kuri Mupenzi TV. Uyu mwanya nk'uko nabikubwiraga, ngiye kukugezaho ibyo wakora, ibyagufasha kugera ku ntego yawe cyangwa se kugera ku byo wateguye byose by'umunsi, ku buryo ibyo wapanze byose ubigeraho ubikora bikakurinda kwimurira ejo cyangwa se ikindi gihe ikintu na kimwe, ku buryo umunsi wawe nurangira wishimira ibyo wagezeho. Icya mbere ni ikintu mpora ngarukaho muri video zanjye zose, nko muri video zanjye zatambutse ngenda nyibagezaho kuko ni ingenzi cyane ariko kuko umusaruro w'umunsi wawe utangirira ku munsi ubanziriza umunsi uriho. Icya mbere rero ni ugutegura umunsi wawe nijoro. Murabizi mpora mbibabwira kenshi, hari amavideo menshi nagiye mbagezaho uko mwategura umunsi wawe cyangwa se wategura ijoro ryawe. Hari n'ukuntu nababwiye wapanga gahunda z'ibikorwa byanyu. Ibyo byose bigufasha kugera ku ntego yawe. Mu by'ukuri ugomba kugira isaha cyangwa se umwanya wawe ugategura gahunda yawe y'ejo, cyangwa se ukitegura ugafata agenda yawe y'icyumweru cyangwa se ya buri munsi, ukareba ugateraho ijisho. Nubwo waba uyifite utekereza ko uyifite mu mutwe cyangwa iki, ugomba guteraho agajisho ukareba ibintu uzakenera ejo, ibintu uzakora ejo cyangwa se ibyo uzakenera muri izo gahunda y'ejo. Hari abantu usanga bafite iyo gahunda cyangwa se agenda zabo ariko ntibamenye gahunda, uburyo bwo kuyirebaho nimugoroba cyangwa se bayitereho ijisho. Abantu bamwe bahitamo gutegura gahunda yabo mu gitondo, abandi bagahitamo yemwe no kutagira gahunda y'ibikorwa byabo. Niba ushaka gutanga umusaruro, kora gahunda y'ibikorwa, ugire urutonde rw'ibikorwa ugomba gukora buri munsi, igihe ubikorera cyangwa se isaha ya buri gikorwa uba uyizi, aho kizakorerwa, bizagufasha kugira umusaruro bidasubirwaho, kugira umusaruro mwiza rwose ushimishije. Icya kabiri, tangira umunsi wawe neza. Abanyarwanda babivuga neza cyane, bavuga bati kubyukira iburyo. Niba ubyutse mu gitondo cyangwa se ukangutse cyangwa se alarme yawe isoni, igihe utangiye kumva wakongeraho utunota cyangwa se wakongera kuryama cyangwa se wumva wakongeraho utunota, nongera iminota 5 cyangwa se nongera iminota 10 cyangwa se isaha, deja ubutangiranye umunsi wawe no kwimurira ejo. Kwa kuri nahoze mbabwira, hari video nabagejejeho mbabwira ibintu byagufasha kutimurira ibintu ejo. Rero ahangaha ubutangiye deja umunsi wawe wimurira ejo ibyo wakabaye ukora none ahangaha, cyangwa se kwimurira indi saha, indi minota, ibyo wakabaye wimurira ukora muri uwo mwanya, cyangwa se procrastination. Ubu utangiye deja uprocrastina. Nakugira inama rero yo gukora ibintu bikurikira. Niba ukangutse, kuko hari abantu bagira isaha idahinduka mu mutwe wabo, nanjye ndi muri abo ngabo. Niba ukanguka saa 10:30 n'urugero, akaba ariyo saha ubyukira, reka kuguma wongeraho utunota, wumva waryama, wumva waba uryamyeho, wumva waba ugize ute. Ahubwo kora ibi ngibi: bara 5, 4, 3, 2, 1, 0, uhita ubyuka. Ibi ngibi birakora cyane kuko kuva kera turi abana, nawe wenda byakubagaho, ababyeyi bawe barazaga wenda baje nko kubyutsa bakakubwira Mupenzi byuka, bagatangira bakakubarira 5, 4, 3, 2, 1, 0, ubwo nyine ugahita ubyuka. Ni ibintu mbese uba waratangiye ukora kera cyane ku buryo uba warabimenyereye, ku buryo bitakugora. Icya gatatu noneho, iki cyo ni ikintu ugomba gukora
umunsi wose, ni ukugaburira umunsi wawe, ni ukugaburira umubiri wawe. Ukwiye kugerageza mbese ukamenya kugaburira umubiri wawe, mbese umubiri wawe ukawugereranya nk'imashini. Niba udashyize amavuta meza cyangwa se ibikoresha byiza bizira ubuziranenge, mbese ibintu bya karite, birumvikana ko iyo mashini itazatanga umusaruro uhagije. Niba utarya indyo yuzuye, niba utita ku mubiri wawe, mu by'ukuri uzasanga akenshi unaniwe, cyangwa se usanga akenshi aho kunywa amazi winywera za soda n'ibiki, uzajya wumva uhora urwaye, wumva nta ntege, wumva mbese nta kuraje mu kazi kawe, bituma udatanga umusaruro uhagije. Bizajya bituma wumva buri gihe rwose ufite intege nkeya, bitume udatanga umusaruro. Ugomba kwitondera ibyo urya, unywa, cyangwa se mbese ukamenya ko ugomba no kuruhuka, kuko ntibigira ingaruka ku musaruro utanga mu kazi gusa cyangwa se mu bikorwa byawe gusa, ahubwo bigira n'ingaruka ku buzima bwawe. Icya kane, iki ugomba kugikora buri gitondo ukibyuka, kutareba muri telefone yawe. Akenshi usanga abantu kenshi ikintu cya mbere bakora bakibyuka ari ukureba muri telefone zabo, bagatangira deje iyo utangiye ureba muri telefone zawe, utangira wimureje ibyo wakagombye gukora. Akenshi usanga abantu ikintu cya mbere bakora bakibyuka ari ukureba muri telefone zabo, bagatangira bareba ababahamagaye, mesaje zoherejwe, imeri, iki. Deja usanga utangiye umunsi, abantu bakora nk'uko usanga batangira bakemura iby'abandi aho kwiyitaho no gutegura umunsi wabo. Usanga bategura umunsi w'abandi, batangira bategura umunsi w'abandi kurusha uko batangiye bitegurira umunsi wabo. Niba ushaka kugira umunsi utanga umusaruro, reka kujya muri telefone ukibyuka, banza utangire umunsi wawe neza, witegure neza, mbese telefone uze kuyijyaho mu isaha wayiteganyirije. Ndizera ko buri wese aba afite gahunda ye yateguye. Icyo gihe wenda uba warateguye igihe uzajya urebera muri telefone yawe, igihe uzajya usubiriza mesaje, igihe uzajya uhamagarira abantu. Noneho icya gatanu, gutunganya aho ukorera. Iki ngiki ni ingenzi cyane, kuko aho ukorera naho hagira uruhare mu musaruro wawe. Niba ugeze ku kazi ugasanga ibidosiye bisandagaguje aho ngaha hose, aha ngaha ku biro ugasanga kino aha ngaha, ikindi aha ngaha, ikindi aha ngaha, ibidosiye bipanze bigeze hano, usanga ubuze aho uhera n'aho ureka. Ugasanga iki ngiki kirihutirwa, ugasanga iyi dosiye urayifashe, iyi dosiye yihutirwaga, mbese reka mbanze nyikore, ugasanga wabuze aho uhera n'aho ureka. Ugasanga mu by'ukuri bikwiciye umunsi wawe, bikwiciye umusaruro wagombaga gutanga. Ikindi cyagufasha mu gutanga umusaruro, iki cyane cyane kirareba ba rwiyemezamirimo bakorera mu rugo, cyangwa se abandi bantu birirwa mu rugo, undi wese wirirwa mu rugo. Akenshi usanga natwe iyo twiriwe mu rugo, cyangwa se n'abandi birirwa mu rugo, nk'urugero nk'abantu badafite akazi bajyaho hanze y'urugo bagakorera mu rugo, cyangwa se ba rwiyemezamirimo bafite ibiro byabo mu rugo aho ngaho, ibi ngibi birabareba cyane. Iki ni icya gatandatu, kwitegura cyangwa se kwitunganya mu gitondo. Aha ndashaka kuvuga iki? Uba ugomba kubyukira igihe, koga, ukisiga, ukimakiya, niba ukora mu biro byawe mu rugo, cyangwa se niba ubikunda kwimakiya, cyangwa se niba utanabikunda ntacyo, ariko ukambara imyenda itakubangamiye, kuko nyine uri bukorere mu rugo birumvikana, ariko imyenda ituma utanga umusaruro, imyenda itakubangamiye ariko ituma utanga umusaruro.
hari abikorera cyangwa se abantu birirwa mu rugo, akenshi birirwa mu rugo cyangwa se bakorera mu rugo, ugasanga bibwira ngo ndakorera mu rugo, ndibwirirwe mu rugo, nta kibazo ndirirwa nambaye pinjama cyangwa se robe de nuit, nibwo nirwa mu rugo nta kibazo, nta muntu uri bumbone. Ariko si byiza kuko usanga wikanga buri kanya, wumva hari umuntu ushobora kuza agasanga wambaye gutyo, mbese ugasanga utari stable, ugasanga utatuje mu mutwe wawe. Nubwo waba ukorera mu rugo cyangwa se ukorera mu rugo buri gihe, byuka mu gitondo kare, ubyukira amasaha n'ubundi usanzwe ubyukira, ukarabe, witunganye, usa neza, ubone gutangira akazi kawe. Ako icyo gihe akazi ako ari ko kose niko wakakwiye kuba uhora ubigenza. Icya karindwi, iki cyo si ikigufasha kugira umusaruro ku munsi gusa, ni n'ikigufasha kugira umusaruro mu buzima bwawe bwa buri munsi. Niba uri rwiyemezamirimo kandi nawe biragufasha cyane kuko ni ingenzi cyane. Iki ni ikihe? Gushyiraho uburyo wisuzuma buri munsi. Uba ugomba kumenya urugero, uba ugomba kumenya amafaranga wakoresheje, igihe wakoresheje ku munsi, mbese ibintu byose uko umunsi wawe wagenze, cyangwa se controle, bilan, cyangwa se bilan, ukamenya niba ibyo ukora bigenda n'ibindi. Ugomba kugira systeme, yaba gukoresha amafishi cyangwa se systeme wakoze muri ordinateur yawe, bigufasha kumenya ibyerekeye amafaranga, ibyo ukoresha, nuko projet zawe ziri kugenda. Icya munani, iki cya munani nicyo cya nyuma. Mu by'ukuri nubwo ari icya nyuma ariko ni ingenzi. Iki ngiye kubagezaho ni ingenzi, ni kimwe kandi mu byo nkunda cyane. Ni ibintu nkora kuva kera. Kwiha igihe ntarengwa kuri buri kintu, kuri buri ntego ushaka kugeraho. Urugero, niba nshaka kwandika igitabo, niba nshaka kuvuga, niba wenda mvuga ni igitabo cyanjye kigomba gusohoka itariki runaka, umunsi runaka, niha nk'umwaka mbere y'umunsi w'igitabo kigomba gusohokeraho. Ibi bifite impande ebyiri, uruhande rwiza n'uruhande rubi. Rwiza ni uko ngomba kwandika igitabo cyanjye nitonze, urundi ruhande rubi ni uko hari abiha igihe kinini bakumva ko niba bihaye icyo gihe, bumva ko igihe kitaragera, ugasanga ntacyo bakoze, bagahora bigizayo buri gihe, ngo haracyari igihe, igihe cyo gusohoka igitabo ntikiragera. Kuva bakwiha intego ugasanga nta kintu bakoze, bageze ahubwo umwaka ushize, hasigaye nk'ukwezi kumwe cyangwa se amezi abiri, akaba aribwo batangira kwandika cya gitabo. Bakavuga ngo umwaka ugiye gushira, isaha yo gusohora cya gitabo igiye kugera ntarakirangiza. Akenshi ugasanga baraye amajoro, batangiye kurara amajoro kugira ngo bageze kuri ya tariki igitabo cyabo kigomba gusohokera cyararangiye. Ugasanga baraye amajoro, mbese ntibahumeka, ibyo bita gukorera kuri pressure, mbese ugasanga kandi bari bafite umwanya uhagije. Kandi akenshi turababona abantu, turababona no mu kazi, ugasanga akuzaniye nka dosiye, uwo mwanya akakumvisha ukuntu iyo dosiye yihutirwa cyane, ugomba kuyisinya ako kanya, mbese mu by'ukuri kuri we akumva aho avugiye aha dosiye yabisinywe. Mbese aba bantu baba batazi kwiha igihe ntarengwa cyangwa se gufixer les objectifs, icyo bita fixer les objectifs, ntacyo babizi, ntabwo babizi. Mu by'ukuri iyo utazi gufixa objectif zawe cyangwa se guha intego runaka mu kintu runaka ugomba kugeraho, uzasanga buri gihe uhora umeze nk'udatuje, uhora umeze
cyangwa se ugongana n'abandi bantu ngo ntibakoze iki, bagusuzuguye, bagize batya, cyangwa se kandi mu by'ukuri ari amakosa yawe wowe utazi gufikisa objectif zawe cyangwa se kwiha intego, kwiha n'igihe ntarengwa z'ikintu cyawe. Mu by'ukuri icyo gihe aba yaragifite hagati aho, aba afite igihe azakorera icyo kintu, ariko ugasanga mbese ya makosa yo kutamenya gufikisa objectif ze cyangwa se kwiha igihe ntarengwa atabizi, ugasanga igihe kiramucikanye cyangwa se igihe kiramugendanye. Ikiri kiri aho ni uko ashobora kuza agasanga wowe uzi gufikisa objectif zawe, agasanga ufite ibintu byihutirwa ugomba kurangiza, cyangwa se agasanga utanahari. Ibi ngibi mugomba kubyitondera, ukajya umenya kwiha intego ku kintu buri gihe, intego ntarengwa, igihe ntarengwa cyo gukora ikintu cyawe buri gihe. Ibi bizadufasha gutanga umusaruro w'umunsi wa buri munsi. Tuzajya dutanga umusaruro neza nidukurikiza ibi bintu maze kubabwira byose. Ngaha rero ndabashimira ko mwakurikiye ikiganiro kuri Mupenzi TV, nkibutsa gukanda subscribe, gukora share, ndetse no gukora kukazogera, ukaduha na comment, kugira ngo dushobore gukomeza kubagezaho video nziza cyane, kandi nawe ureke gucikwa na video iyo ari yo yose dushyize kuri Mupenzi TV. Naho utaha, bye.